Ze, ubona ba bana baba bambaye utuntu tugera hano kono. Utuntu tugera aho ngaho. Utu tugufi. Utugufi nyine ndatureba. Bo twijye haruguru hano gusa. Hari ukuntu nyine mba nababonye hahandi muri bya bindi biba mu nzu nyine. Ariko namwe mu bishishwa. Uyu ni uwahe? Ntabwo nk'ibyo bintu baba bambaye n'ibi ibi n'ibi. Ngo ni ibintu ngo bavanye i Kigali. Ariko nawe ibi ni ibi. Ibyo ni ibi. Ibi ni iby'abasaza. Ndabakubita ahubwo mwebwe we. Ndabakubita, ibyo ni ibi. Ibi ni ibi. Ibintu nyine ubwo muzehe, urabona ko nkusumba, uri kumva? Ubwo nagutera akantu we. Umva nyine. Ariko ubwo mwari muri aho. Mwari muri aho. Kuri aha nyine ntabwo turi kutureba. Mwaba mwiriwe. None se ubu ntabwo turi kureba? Ibi se ni ibi. Ariko ubundi rwamubwira we.